Wangwa nizere ko umeze neza. How are you doing? I'm good. Nizere ko nawe umeze neza kabisa. Ibihe bikaba biri kugenda neza. Weekend yari imeze gute? Ariko weekend nabizi ko haba haberemo ibintu byinshi. The 10 things of course njye muri kasi bivuga ngo zone updates ziba ziri gutrendinga cyane cyane mu isi y'imyidagaduro. Ariko muri weekend mwibutsa ko habayemo ibintu byinshi. Miss Rwanda Ish Kevin nabo bita ba Kivumbi King ni Wolf Music na Trapish Music bateguye igitaramo cyari cyajemo umuntu bita Wise ariko kiza guhagarikwa masayi saa yine z'ijoro urumva ni ibintu bitari bimeze neza cyane aho umuhanzi wa mbere wagiye kuri stage nawe yagiyeho isaha y'isaa 2:15 irengaho urumva ko nawe baradutengushye kandi bari batwijeje ko bazajya kuri stage igitaramo kizatangira saa 8 ariko ikintu nakubwira kuri kiriya gitaramo ni uko byari bibi cyane kubera ko haba ku ruhande rwa Ish Kevin haba no ku ruhande rwa Wise urumva ko byose byari bibi cyane kubera ko even na Gabiro gitari ntabwo yaririmbye urumva umuntu waririmbye wenyine n'uwo bita Audrey Two Tones n'uwo bita France ariko habayeho abantu benshi ba complaining kuri Twitter byari bicika byatari cyane cyane umuntu bita Ish Kevin n'uwo bita Kivumbi King nibo bantu bagaragaje amarangamutima yabo urabona Kivumbi King aho yavuze ibintu byinshi cyane ubona ko byamubabaje byatari ariko na Ish Kevin nawe yari ari kubaza umujyi wa Kigali n'abandi bose muri rusange nicyo gitaramo nuko byagenze uwaririmbye ni Audrey Two Tones n'uwo bita France n'uwo bita Derek MYG ariko we ntabwo yaririmbye we yari ageze kuri stage nawe bihita bipfa ubwo urumva bahita babakupira urumva ntabwo byari bimeze neza aho igitaramo kimeze nk'aho kitabaye kandi hari hagiyeho afishiriye abantu benshi Bitray Bushari n'abandi bose n'uwo bita Wise ariko ndahita nikomereza kuri story y'uwo bita Christopher Muneza yujuje 1 million ubushize nari ndi kukubwira ko uwo bita Okama nayo yujuje 1 million views ariko ubu na Christopher yayujuje ku ndirimbo ni Bido yayujuje muri no weekend ni Bido kabisa ubu ngubu ifite 1 million views indirimbo yakozwe n'uwo bita Element L kuri audio production ni Element L Christopher ni Christopher ufite abantu 600,000 n'abantu 150,000 bamukurikira ku rubuga rwa Spotify urumva ko imibare ye iri hasi ugereranyije n'abandi ariko kuri YouTube kuko ari hejuru mu ndirimbo zasohotse muri uno mwaka uvanyemo wayi ya The Ben na Diamond Platinums ukavanamo n'iriya ya Okama Puchuli indirimbo ya Christopher niyo yindi iri imbere mu kuza 1 million views urumva ko Christopher ameze neza kabisa ku rubuga rwa YouTube nubwo ku zindi platforms zo ntabwo yari ameze neza nko kuri za Spotify AudioMack ubona ko ataragira fan base nini ariko kuri YouTube bumve ko ari mu baartiste bameze neza muri kino gihugu cyane ko narindi kubikubwira ko mu baartiste basohoye indirimbo mu kwa kabiri niyo ndirimbo ya mbere ibaye niyo ndirimbo ya kabiri ibonye 1M views nyuma ya Okama bita Puchuli ariko ndahita nkukomereza kuri story yo bita Giyake Giyake ni umukobwa wavutse mu gihumbi kimwe 1998 ni umukobwa w'umunyegana Giyake rero akaba yabonye impamyabushobozi muri business administration urumva ko ni ibintu byahatari ku mukobwa nk'uwo ni umukobwa w'umunyegana abantu benshi bamenye mu ndirimbo bita Forever yaje yakunzwe byatari ku mihanda hano mu Rwanda yaje no gukora remix akayikorana n'uwo bita Omalay Giyake rero yabonye degree bachelor's degree muri business administration urumva ko ameze neza cyane ntabwo bikunze kubaho kubona abahanzi biga ariko Giyake all the way from Ghana urumva ko ameze neza cyane mwibutsa ko Ghana haba harimo abartiste benshi nk'abo bita ba Sarkodie ba Stone Boy abo bita ba Shatawale urumva ko Ghana imeze neza as I signing out reka nkushimire wowe urebye kino kiganiro the 10 things yari Casper ndaza kugaruka mu kanya nkuhereje izindi update big things agwan kuri platforms za Radiant TV 10